iminsi irindwi kugera ku minsi icumi wa mutwe uba wagiye kuko iyo miti yacu ni efikase ifite imbaraga zo kuvura kandi mu by'ukuri uwo mutwe ukawukira. Nitwa Munyankindi Nosa nkuko mumenyereye ndi mu buvuzi gakondo ukoresha ibimera by'umwimerere. Twaraganiriye tuganira ku ndwara zitandukanye tubereka uburyo tuzivura kandi zigakira dukoresheje ibimera. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku burwayi bufata umubiri wacu, uburwayi mumenyereye hari umutwe gikatu ari na migraine. Ibyo nanone biratandukanye kuri uyu mutwe wacu. Ushobora kurwara umutwe koko ukazamo imisonga buri gihe, ugahora urarira, ugahora unaniwe, ugahora ufite ibibazo bitoroshye, ugahora uraribwa buri gihe n'amazi akagera aho agashaka guhuma. Ukumva rero icyo gihe izo dureri ziguhoraho mu mutwe wawe aba ari ikibazo gikomeye cyane kuko nta kintu ushobora kwikorera. Icyo gihe urivuza rero bikanganya umukaremba ukanaryama no kurya ntabwo ukibiriye. Icyo gihe hari ibimera tuguha. Ibimera nabyo dukoresha kuri uyu mutwe udasanzwe koko w'igikatu. Dukoresha ibimera ibyunywa tukaguha n'imiti nanone uhumeka umwuka wayo iyo yitwa aerotherapy. Ubwo aerotherapy rero ni imiti y'amafu dutegura duteranya, noneho ya miti y'amafu wowe ukajya uzunguza ugatwara umwuka ntushyiremo mu mazungura ashyiramo yafu. Oya, na aerotherapy urumva ko ni umuyaga, ni umwuka utwara, ni umwuka utwara ushoreza. Ku buryo iyo tuguhaye hagati y'icyumweru kimwe nanone n'iminsi ubwo n'iminsi icumi, iminsi irindwi kugera ku minsi icumi wa mutwe uba wagiye kuko iyo miti yacu ni efikase ifite imbaraga zo kuvura kandi mu by'ukuri uwo mutwe ukawukira. Nanone wa mutwe ushobora kuba uwurwaye ari wose rusange, ubwo ari nerf de crâne ni ukuvuga ko ni iyi mitsi y'umutwe yose bifite ikibazo. Ariko none hari igihe none uzagira uruhande rumwe ubwo nanone uwo mutwe uruhande rumwe uwo nawe urababaza ku buryo unyura no mu ijisho no mu izuru ukajya uruhongoboka ibimwira n'iri jisho rikaba ryarwaye. No kuba ko rero iyo umutwe utawivuje hari igihe ugutera icyo bita paralyse faciale. Paralyse rero faciale ni ukuvuga ko uba wafashwe na paralyse ubwo nyine y'uru ruhande rwa face y'umutwe mu maso. Ubwo ni ukuvuga ko bihera gutya iyo paralyse ikamanukana n'izuru ikamanukana n'umunwa ikagera ahangaha umunwa rero ugahengama, ijisho naryo rigahengama ntiryongere kureba. Kubera iki? Wa mutwe wa migraine w'uruhande rumwe, wa mutwe uru ruhande wagize ikibazo mu bwonko. Aho rero hari icyo tugufasha hari imiti nanone ukoresha mbere ya byose kunywa, kwikandisha ya fase ifite ibibazo. Ubwo wikandisha mu mazi ashyushye, imiti twagwaye uyivanga mu mazi ashyushye akazi yase ukikandisha indi ukayinywa mu by'ukuri mu gihe gito cyane. Kuko migraine nayo ifite ahantu yafashe henshi no mu bwonko, kandi ya miti unywa igomba gukora muri circulation y'amaraso nanone mu rungano rw'amaraso kugira ngo bizagere no muri bwa bwonko kuri ka gatsi kagize ikibazo. Ubwo ni ukuvuga ko tukugura hagati y'iminsi 17-15. Migraine iba yazanwe nanone n'ikibazo nanone warwaye pressure, wararwaye umuvuduko. Migraine ishobora kuyirwara nanone waragize ikibazo cy'uko waba warabaye traumatisi, waragize ikibazo cya trauma nanone ushobora kurwara migraine ukagira n'icyo kibazo cya hypertension. Nanone ushobora kugira ikibazo gikomeye cyane wenda hari akantu kagukomerekeje mu bwonko kagakomeretsa umutwe ifase y'inyuma kagashobora kudoma kuri uyu mutsi wa hano muri nyiramivumbi, icyo gihe ukivuza ugakira. Ariko inconvenient zizaza plitare mu gihe kirekire bizaza ugira iki kibazo cya migraine, ugira ikibazo cya paralyse faciale. Usanga rero icyo kibazo cya paralyse faciale bitewe na migraine y'uruhande rumwe, umutwe ruhande rumwe, turakuvura ugakira. Turakugurukira rwose ukaba muzima. Ibyo nabyo mu kigo cyacu uyu muti turawufite kandi ni umuti twavuje abo benshi cyane. Ubwo rero mu by'ukuri rero kuri uyu mutwe cyane uzanywe n'umuvuduko turawuvura ugakira. Kuri uyu mutwe nanone uje ari uruhande rumwe, ari umutwe urwaye uruhande rumwe bikazakurura kuba ari paralyse faciale yajemo, ari umutwe igikatu
urukwawo na migraine urukwawo nagira ngo tubitandukanye mu kubadukurikiranye mu byukuri rero migraine irukwayo nabwiye ko migraine ishobora kugutera na paralysie faciale ariko cyo mbabwiye ko dusoza kuri izi ndwara nuko zose zafasha umutwe ariko tinetuzibura kimwe uko nabibabwiye mu byukuri rero ariko zose turazibura kandi zigakira mu byukuri muzatugane kandi muzabyibonera murakoze.